buriya ya mpano nawe arimo aragenda yongera imikino y'ibirarane sibyo naho kwifata amashusho bitaba icyaha ariko niki nagashokoro mu isengeri uwo mugore aramutse aregeye wenda guhozwa ku nkeke umushinjacyaha ashobora no kureba ibyo gufata amashusho akamubaza ngo ubundi mwari mwabivuganye umugore atereka da ati n'ikimenyimenyi naramubwiye ngo kuki ufata amashusho utambwiye umushinjacyaha akareba itegeko ribihanira ako kakaba kagiyemo kuri ro saha se mu gihe cyaba gihadi icyo gicyo tukifata nk'icyaha kuko uri ari libre nta dossier afite ya mpano ariko umugore abigaragaje gufata amashusho umuntu utabimubwiye bizabarwa donc urundi urubanza rw'abahame rwagomba kuba saa 7 deja ubu rwakabaye rutangiye ariko twaje kubona amakuru yuko rwasubitswe hanyuma impamvu zo kusubikwa kwarwo rero niho bihurira n'ibya jihadi ndabivuga nigengesereye iyo utarambuka amazi wirinda gutunga gatoki ingona urumva mu mpamvu zo kurusubika byatangiye bikekwa bihwihwiswa ko kuko hari ibivugwa ko nuriya mugore ashobora ko yarakoreshejwe n'abantu bashatse gukina diru n'abahame yo kunyereza bahama akabyanga urubanza rw'umuntu nk'uwo ntabwo ari urwo gukinirwaho si urwo kwihutirwa ahantu hose hashobora kuva amakuru bagomba kubanza bakayashaka kuko urumva ntabwo uyu mutego ushibukanye bahame si ubwa mbere utezwe icyo naba ikitarashimishije Yes, reka twizere ko mukomejwe namugiriwe byiza cyane mwese mudukurikira kuri KOP turabasuje tunabifurije umwaka mushya muhire wa 2026 tubashimira rwose ko mukomeje kuba umuryango munini umuryango ukomeje kwaguka kandi n'iby'agaciro turanabibashimira cyane mu buryo bwihariye tugiye kuganira none ku ngingo zitandukanye ingingo ziza kuba zirimo amasomo atandukanye y'ubuzima murabizi ko iyo ngiyo ari nayo editorial line yacu kwigisha nibyo byibanze kugira ngo tugire umuryango utekanye umuryango ubana neza umuryango ugendera ku mahame cyane cyane ugendera kuba umuntu hari arakana afite mu mitekerereze gashobora kumufasha ejo cyangwa ejo bundi agasunika iminsi mwarimu waramutse kandi wiriwe uraho neza ahubwo ntitwaherukanaga ntabwo twaherukanaga noneho n'abantu bo kuri KOP namwe umwaka mushya ntabwo twaherukanye umeze ute so ndaho urebye ndaho urakomeye ndaho turacyari mu ntangiriro z'umwaka ejo najyanye abana ku mashuri i Nyanza nari mfite ubutumire bwa minijiste nabubonye ngeze i Nyamata ngenda nizeye ngo ndaza kugaruka njyeyo hari amakuru yancitse ariko nzajyayo bampe muri make uko byagenze nagiye Nyanza nzi ko nsoza kare ariko urumva kujya gutangiza abana babiri bifata kanya biga mu kigo kimwe oya biga mu mirenge ibiri yegeranye kandi abantu baho abarezi baho nabo nabari mu muryango mugari wa KOP ari Nyanza mu mujyi Hanika Gatagara Lycée do Nyanza bose n'abantu bacu turimo turateretayo n'utuntu tw'udusoko ntawamenya ejo rero ku itariki 5 Mutarama message nayibonye hafi saa 3 nyiri mu kiganiro ariko nari namaze gufata gahunda yo kujyana abana ku ishuri ntakibashije kuba nagira uwo mpanga kubanjyanira kuko iyo mbajyanye babakira nk'abanje nohereje undi rero bishobora kuba ayinya niko bimeze ubwo rero ejo nahise mbona ubutumire bwa minijiste bambwira ko tariki 5 Mutarama 2026 Minisiteri y'Ubutabera igirana inama n'abayobozi baturutse mu nzego za leta izabikorera imiryango itari ya leta n'abafatanyabikorwa mu iterambere igamije kungurana ibitekerezo
ku bijyanye n'ubuhuza bwita kwihungabana n'ubutabera nsanasano. Iyi nama irabera yagomba kubera muri Remigo yarabaye guhera saa 11 z'umugoroba. Bifuzaga rero ko nahaba cyangwa nkagira abo nohereza, mbemerera ko ndajyayo kubera ko nari numvaga inyanza amasaha 3 kugenda wenda na 3 kugaruka, ariko nibagirwa ko harimo nayo kuganira n'abayobozi kugira ntago umwana ugenda ngo uhitunaga mu kigo. So birangira rero nkerewe mpagurukayo hafi saa 9 n'igice saa 10. Basi aho mbiboneye ko ntakigiyeyo nshakisha uwo nakohereza, umukameraman arambwira ngo afite ibindi arimo. C'était un peu tard, nahombye cyane. Urumva izi nzego ubwazo, ariko ni muri ya gahunda dusanzwemo nyine ubutabera nsanasano, ariko harakandi bongeyemo bwita kwihungabana. Kanongere ndebe nsanasano oya cyangwa ni ibintu bibiri. Banza wumva inzego zari zihari. Inzego zari zihari, donc Minisiteri y'Ubutabera yagiranye inama n'abayobozi baturutse mu nzego za leta, iz'abikorera, imiryango itari ya leta n'abafatanyabikorwa mu iterambere, inama igamije kungurana ibitekerezo ku bijyanye n'ubuhuza bwita kwihungabana n'ubutabera nsanasano. Ubuhuza bwita kwihungabana nuko ufite nubwo ntagiyeyo, ariko ubu ndabizi bwo harimo imiryango itari leta, Transparency buriya iriyo, nzabanza mbabaze n'indi miryango baza Karado ushobora gusanga bariyo n'ibindi bigo. Ubwo impamvu mbivuze hano nuko ndabizi ko abakurikiye iki kiganiro ubwo harimo n'ubutabera nsanasano n'abayobozi ba kira kigo cya Kinyamirambo cya Alternative Dispute Resolution buriya cyari gihari. Ubwo nzashaka nka 5 mu bari bayirimejo numva icyavuzwe nkizane hano. Impamvu ndi kubivuga nuko nuwo mbwira barimo. Ubu nuvuga ngo barahita bafata ya mbere kumbwira, bamwe bati byagenze gutya byagenze gutya byagenze gutya. Ariko kara kantu ni gashya, ubuhuza bwita kwihungabana nuko ufite na cyagiye dutangiza cya cyumweru turi kumwe na Chief Justice, twaganiraga twibukiranya kuri aspect psychologique et économique financière y'imanza. Kuko ubuhuza butaraza, imanza zakoraga zarebaga aspect juridico legal, mu rugero imicirwe y'imanza n'amategeko bikagarukiraho. Nta witaye ngo umuburanyi atakaza amafaranga, umunsi wo kuburana yica umubyizi, umuburanyi akenera umwavoka. Nkaho ibyo bidahagije hakaboneka mufungwa, ufunzwe atungwa na leta, umuryango we ukamugemurira rimwe mu cyumweru. Ugemura afata amafaranga, ubwo ni finance yo gutega, agafata andi mafaranga yo gutegura ingemu, agafata n'umwanya wo kugemura atari gukora, imiryango igakena. Hataraza ubuhuza iyo aspect ntago bayirebaga. Ariko urabona ko bifite imbaraga none ubwo bigeze ko aho bahamagara ibigo bya leta, abikorera, imiryango itari ya leta, kugira ngo bibi byacu twese. Aka kantu rero ubwo nukuvuga ngo ubuhuza bwita kwihungabana nuko imanza nyinshi zinasiga n'iryo hungabana, ryaba iryo mu mutwe, ryaba iry'ubukungu, ryaba iriri sociale. Kuko nkunda kuvuga ko tuzabishaka uburyo nubwo ntamenya ngo ni ryari, tukajya kureba imiryango y'abagiranye imanza zivamo igifungo ibanyite, imiryango yakemuranye ibibazo biciye mu buhuza ibanyite. Noneho iyo mibanire niyo ishapinga societe tuzakuramo abantu bazadusimbura, batabaho mu makimbirane, batabaho mu matiku. Abantu iyo baburanye mu cyaro n'abana, iyo imiryango yegeze kuburana, umwe ugafungisha undi, abana b'umuryango umwe baravuga ngo iriya nzira ica kuri rugo nimukongere kwica, akemera bagaciya kure. Yemwe n'ivomo bavomagaho nibahuramo n'abana muri wa muryango, bamwe bagahindura ivomo bakemera akajya kuvoma kure, ariko kujya badahura n'abandi. Ubwo simvuze
kudashyingirana, Ibyo byo kutabyarana mu byabaye batisimu, simvuze kudahana abageni, simvuze kutugamishanya. Burya ni ikintu cyoroshye cyane. Imvura ishobora kugufatira ku gasozi ugasanga aho wakugamye ni hahandi mufitanye ikibazo, either ugatinya kujyayo cyangwa se uvuga uti dange ninjyayo ntibanyugamisha. Ushobora kuzamuka umusozi, inyota ikakwica, ugasaba amazi yo kunywa, muri wa muryango ntubukiyasabye. Ibyo rero nibyo abantu bagomba gushyiramo imbaraga, kandi ubona ko na leta yabihagurukiye kugira ngo habe icyo kintu, ubutabera, ubuhuza bwita kwihungabana n'ubutabera sana gusana isano. So ibyo byabaye ejo rero joro grete kuba ntaragiyeyo, kandi je m'excuse kuba ari bantumiye nubwo nyine babimbwiye batinze. Iyo mbimenya nk'umunsi umwe mbere nashobora gupanga uko abana bagera ku ishuri, ariko nabyumvise namaze gupanga nishyiramo ko ndaba nagarutse ntibyakunda, ariko uko icyo bari banyeneyeho n'ubundi bazakibona mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Nubwo ntari impari, ariko nzavugana n'abari bahari, ari abaorganizateri n'abaparticipa bagusangize, yego, hanyuma nanjye usangiza abandi. Aha, ngaye nguko. Ejo rero nubwo abantu bakubuze, ejo hari amamakuru menshi cyane. Sugunda hera kamere hano hafanga, ariko umuvandimwe ejo urukiko mu bushishozi rwanzuye ko Jihad nabo bari kumwe muri dosiye ya Mpano bakomeza gufungwa iminsi 30 y'agateganyo. Abantu benshi barimo na mama we n'abandi banejo bagiye bakora ibiganiro, ubundi bari bazi ko bagiye kumva imyanzuro y'urukiko bahita bajya kumuzana imageragere. Biragusekeje se Muhamuda? Okay. Bari bagiye bakora ibiganiro. Ibyo nibyo, yego, komeza. Bavuga bati rwose reka twikoze hano twumve, ariko abandi bo bari mu nzira bagiye kumufata. Rero ejo abantu benshi amabere yikoze batonsa rwose, bavuze bati Jihad arakomeza gufungwa. Ni iki gishya kirimo? Igishya kirimo uko yakomeje gufungwa, kandi abantu bari biteze ko ari butahe. Bari babyiteze bagendeye kukiza, ariko okay, it's somehow challenging. Turi muri society idakunda kumva ukuri, ariko ntabwo wambwira ko umuntu ufite dosiye yafunguye 2022 umbwira ko yamara iminsi 30 mageragere. Haracyari kare rwose, kandi nabikubwiye cya gihe bimura isomwa ry'urubanza rwe ngo bategereze bimura isomwa ry'urubanza rwa babandi bagenzi be babanze bategereze n'urwe. Ayikubwiye niba ribu yivugira ngo dosiye twatangiye kuyubaka mu kwa gatatu 2022, tukamugira inama inshuro nyinshi, tukamwandikira za kirazira n'indangagaciro, bikagera 2025 tukabimwandikira, noneho bigeze naho tubivuga mu ruhame. Icyo gihe byari ibanga hagati ye n'abakozi ba ribu, kandi ntabwo abaganizwa na ribu bose ibavuga, ariko ibyagira ati byaravuzwe. Cyane ikimenyetso cyo uhitubona nyine uhituye uha agaciro idosiye paraporo yindi, si byose. Ese iyo urebye abantu bose baburana dosiye zabo ntitujya tuzimenya muri ribu, ntituzimenya mu bushinjacyaha, no mu rukiko rimwe na rimwe ntituzimenya. Izo tumenya ni izifite nyine kurukiramende bari nko izizamutse, either zirimo amasomo, either zirimo kwigisha abantu gukumira, zirimo kubwira abantu ngo niki ngiki iyo ugikoze gutya nubwo bitagufungisha, nubwo bitahita biba icyaha, ariko tuba tunosa ahantu. Ntabwo abantu bashaka kubyumva uko biri. Hari igihe ubivuga bamwe bakambwira ngo ndimo ndabambisha abagenzi banjye, ntabivuze kuri mugenzi wacu bushize ariyo, bakajya babwira Jarasi ngo namushyirishijemo. Ntabwo nge nca urubanza, ariko mba ndeba dosiye nkamenya igihe ishobora kumara n'imbaraga yatwara. So kwishyiramo rero ngo twari tuzi ko tumutaha, ntayinya, ntabwo ari ibya hano vuba. Ntabwo ari ibya hano vuba. Ucitse intege pe. Oya, njye ntabwo ncitse intege, ariko oya wenda
ahubwo uvuga ko mbaciye intege ariko ntabwo ari intege rwose ubundi twe tuzi No. ko umushu umuponyonyo rwose agomba sawa mwebwe mucitse intege se kuva 2022 atangira kwitaba ribu bamwandikira ibyo zirizwa kuvuga n'imikorere mwigeze mumubwira muti ibyo ribu yakubwiye byubahirize kuki mumugiriye impuhwe uno munsi kandi yarababwiraga yavuye kuri ribu hanyuma yakubwira ugakora iki none uyu munsi nibwo muri kujya hajemo n'ibishya mu gusoma ibiki hajemo n'indi gurupe tutamenye ya WhatsApp ngo urumva twari dufite abashumu ponyonyo hajemo n'indi yitwa nayo ye kanze ndebe izina ryayo nabonye ari nshya ngo yitwa yitwa ihorere niba utayibona hafi niba ari nshya ntacyo yo ayishinjwamo iki yitwa abashu bashaka sho yacagamo amashusho y'urukozasoni urumva bari baburanye ubwa mbere bahakana ibyaha babona ibindi urumva iperereza racyakomeza byagaragaye ko yashyize kuri state ari amashusho byagaragaye ko yashyize kuri status ya WhatsApp bigaragara ko yahererekanije muri groupe binagaragara ko n'iyindi y'abashu bashaka sho iyo nayo igamije ko gucamo utuntu nk'utu ngutu urumva rero umuvandimwe ariko nari kubwiye ko atari dosiye ya yampano imujyanye nakubwiye ko yabaye imbarutso ngo kandi uri kwerekana ibindi nyine ayo magrupe yose guhera 2022 dosiye ye ikorwa bikagera 2025 aciye akagozi rero ntabwo ari ibintu wavuga ngo ni umunsi umwe kuko daboro kuba bavuze ko abakomeza kubafunzwe nuko hari iperereza rigikorwa kandi urumva ko bavumbura ibindi ubundi iyo tuvugira abantu bafungwa iminsi 30 y'agateganyo tuba tuvuga ngo buri minsi 30 kugira ngo yiyongere ntikiyongere inkonyito ahubwo abashinzwe iperereza bajye bavuga ngo dore tumaze kubona ibi kandi turatekereza ko twazabona n'ibindi iyo niyo justification yo kuvugira ngo umuntu agumeyo niyo mpamvu ubona ya minsi 30 ishobora kwikuba 3 4 5 6 ariko byakabaye hatarimo kandi kantu byakabaye bivuga ngo turacyari mu kazi turi kureba bakajya babwira umucamanza ngo mube muduhaye indi minsi 30 mwe mumugumanye iminsi 30 tugiye gushaka n'ibindi kandi koko yarangira bakerekana ngo dore muri ya minsi 30 twabonye iki sibyo twabonye ikindi kimenyetso twabonye ikindi kigize icyaha yaba yarakoze gutyo niko byakaba iyo minsi 30 nicyo kisobanura hatarimo ibindi kandi iyo bibaye umucamanza akagira akamukatira ya minsi 30 bayiheraho yaba amazemo 6 bamukatiye umwaka bakaba banamubwira ati ni umwaka umwe usubitse amezi 6 icyo gihe hitataha ibyo rwose nta kibazo kibirimo ariko kuvuga ngo uhita wizera ngo niba hari kuboneka ibindi bimenyetso ubushinjacyaha buri kubona ibindi bimenyetso nta mpamvu urumva aka tumwifurize kuzabicamo neza mu ariko erega siwe wenyine nuko ari activité ntasanze yabandi se hari abandi bazamusanga yose niwe wa mbere se uyigiyemo n'abavuga bati yampana ashobora kumusanga yo kubera ko umugore nawe yamureze ariko ntago kubihuza ntago bivuze ko yampana azabasanze jihad yawe azabajyanyweyo nibye kandi ikirego cy'umugore zakurose kuba yabamusanzeyo nyine azajyanwa nibye na jihad yajyanywe nibye nkuko basanzeyo n'abandi ariko ntago bya jihad ari byo bizahamagara yampana jihad yajyanywe n'ibya yampana ibya yampana bizamujyana yamusange bigiye kumera nk'ukuntu twari dutangiye kuvuga ngo batagiye gushaka Preskid tuba bazasanga Jean Paul uwo muti wamaze kwangirika Jean Paul yavuyeyo ubwo se ari kuba ari umuti none nyine Preskid yari kuza Jean Paul asigaje nk'ukwezi ngwaze muri uko kwezi baganira Jean Paul ibyo Jean Paul yavanye hariya biba byariyongereye byari kwiyongera yari kubivuga sabo
ahora asagiye agira gahunda yo guhisha ra oya kandi bwo aribwo byari kuba ari sawa yari kubishyira hanze nuza rero umugore ufite fact ko umugore wa Yampano yareze nibivugwa niba ari bivugwa rero urumva ntabwo nabyemeje okay ariko kubera ko utanga ikirego muri RIB ni etape ya mbere ikajya mu bushinjacyaha bwabona hari ibyo bushobora kuba bwaburana bugatsinda nibwo byohereza mu rukiko iyo bubona bushobora hari nta bimenyetso bihagije nta ngingo zifatika ubushinjacyaha bushingura inyandiko ikirego nibisanzwe so rero niba umugore yarareze iyo tuba dufite officialité yabyo twari kumenya ngo ni iki yaregeye gusa buriya Yampano nawe arimo aragenda yongera imikino y'ibirarane sibyo naho kwifata amashusho bitaba icyaha ariko niki nagashokoro mu isengeri buri imikino y'ikirarane ubushize nayisobanuye imikino y'ikirarane n'utuntu ukora tukaryana mu matwi no mu menyo ariko nta nzira yo kugahanira ariko kakaba karaho ejo akandi sibyo ubundi kwifata amashusho abafunzwe n'abayatangaje uwayifashe we ari libre binabaye ashobora kujya muri cya kigo bajyanyemo wa mukobwa w'icupa ihuye yego kujya bamubwira ati dore umunyarwanda baho burya ariko kongera nkuko ndi kubyumva kongera bwa kabiri bishobora gutuma na cya kigo basanga cya kigo kidahagije nacyo kidahagije nabyo baranyanya umuvugizi wa RIB Dr yarabitubwiye murangira cyagiye turi hariya iyo bari babajije impamvu hari abajyayo abandi bakabafunga iyo bibaye ubwa mbere bakujyanayo ariko iyo bisubiriye wenda wafatanye ibiyobyabwenge reka nkubwire uko bigenda ashobora kuba atarabaye exhaustive katubigire tubisesengure neza bigari iyo uvuze ngo umuntu ni mugari bavuze ibintu bibiri imbere ni mugari atekereza byinshi ashobora kuba upanga kungurira icupa ariko kubera ubugari bwawe kuko uri mugari mu mutwe mu kanya ukabihindura njye nari nabyizeye ushobora kuba watekereza kuntera ingumi ntabizi ushobora kumpakara iwawe ugamije kunkubita ubuhiri ntabizi ushobora kuba ufite gahunda yo kuzampa inka ntabizi umuntu ni mugari atekereza byinshi kandi kugira ngo ubwumve n'ukuntu umuntu largeur ko nimvuga ubugari abantu bashobora kubyitirira umutsima w'imyumbati largeur y'umuntu nuko atekereza byinshi hera ku biganiro umaze gukora byonyine n'uyu mutwe wawe ukungana niko kuba mugari tekereza ibintu byose byasohoretse n'ubu haracyari bibiri uko niko kuba mugari ku muntu cya one imbere ariko inyuma naho ni mugari umuntu w'inyuma rero kuba mugari kwe ninde w'imyaka ingahe ubana te wiganye na bande wize iki usanzwe akora gute utunze iki wakoze iki wangije iki urabyumva ate ibyo byose uko niko kuba mugari k'umuntu noneho uwo muntu w'inyuma niwe inzego zireba afite ayahe mateka byatangiye bite asaba imbabazi gute yakoze iki ibintu nk'ibyo so rero iyo zikubonye kuba mugari kwawe niho mutandukanira niyo mpamvu rero bamenya ngo uyarajya mu kigo cy'inzererezi uyarajya mu rukiko ajya gereza uyarafungwa 30 ariko ntazigera akatirwa ibyo byose biba bihari bareba ngo ungana iki ibyo twakunze kuvuga kuri ba Jean Paul tubivuga kuri ba Ndimbati tubivuga kuri kwa Professor Kayumba Christopher tubivuga kuri ba Preskid tubivuga kuri ba Jihadi tubivuga n'abandi ibyo bikuzengurutse byose bijya biba bihari nubwo igifata umwanzuro
ni amategeko yanditse, ni inyuguti zanditse ku mpapuro zitwa amategeko, bigasomwa n'umucamanza, n'ibisobanuro by'umushinjacyaha nawe agahera kuri za nyuguti zitwa amategeko, n'umwavoka nawe akisobanura muri za nyuguti zitwa amategeko. Kuri style y'i Burayi twazaniwe, Chief Justice yabivuga barabyumvise, kuri style mvamahanga, kuko twe siko twabigenzaga imutakara, ntabwo twari dufite ukundi tubigenza, ariko nabwo hose muri style zose uko kuba mugari k'umuntu bizamo. Niyo mpamvu rero nkunda kubikubwira, uzi ko riba hari igihe imara nk'ibyumweru 2 idahamagaye abanyamakuru, kandi ntabwo kasho zayo zijya ziburamo abantu, ariko ni bandi ni bande bahari, kagira nabaza bakaduhamagara kimuzi bakimufata mubereka abantu. Ibyo rero bijyana na kwako uzengurutswe n'iki, urinde wavamo irihe somo, iyo ntarivamo bakwihorera bikazagera mu rukiko nta n'ubimenya. So icyo nshaka kubwira rero ni ukuvuga ngo twari turi kuri uriya mwana yampana, nawe arimo ariyubaka kwa kuba mugari kwe, bishobora gutuma ejo cyangwa ejo bundi bya bindi twaturuna kubwiye tuhinduka agashokoro mu isengeri. Wari wagira agashokoro mu isengeri ngo wumve ukuntu kakujena, cyangwa urutozi mu isogisi cyakabuye mu rukweto ayinya, ndumva ubizi, ntushobora gukomeza ako kataravamo. Ako kantu rero kagenda kiyongera gato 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 gato, none wagera ahantu bakubonera na twaturi tukazamuka. Uwo mugore aramutse aregeye wenda guhozwa ku nkeke, umushinjacyaha ashobora no kureba ibyo gufata amashusho akamubaza ngo ubundi mwari mwabivuganye. Umugore ati reka da, ati n'ikimenyimenyi naramubwiye ngo kuki ufata amashusho utambwiye. Umushinjacyaha akareba itegeko ribihanira, ako kakaba kagiyemo. Kuri ro saha se mu gihe cy'abajyadi icyo gicyo tukifata nk'icyaha, kuko uri ari libre nta dossier afite yampano. Ariko umugore abigaragaje gufata amashusho umuntu utabimubwiye bizabarwa, kuyatangaza nubwo bitari ibyuriya ariko kuyabika ahatizewe byazamo. Hanyuma iyi dossier ya nyuma yo kuvuga ngo yapfushije umwana nayo ikazamo mu buryo bumwe cyangwa ubundi, birenze ku by'umugore yaregeye. Uko umuntu uko witabaza inzego, hari igihe uzana bikeya zo zikabona byinshi. Ba raporo y'amategeko buri kimwe kiba gifite uko kibazwaho n'uburyo gihiturwamo, sibyo? Bimwe akabyisobanuraho bikoroha, ibindi bigakomera, ibindi bikazimangana. Ni nacyo bita urubanza ubundi. Dossier uko yatangiye muri ribu siko igera mu rukiko. Oya, hari igihe rwose ntabwo wumve. Okay, nagiye kuvuga karasira. Hari igihe bitangira ari ibyaha 8. Umushinjacyaha umugenzacyaha akabizana ari ibyaha 8. Umushinjacyaha akabonamo 3 yaburana agatsinda, ariko akabonamo n'igishya ubugenzacyaha buterekanye wakaregera 4. Urumva bibaye 9, sibyo? Byari 9, ariko umushinjacyaha arareba agasanga ibyo azabasha kuburana agatsinda ni 3 byavuye mu bugenzacyaha, ariko wabonye n'ikindi kimwe kikajyamo. Dossier y'uyu mugabo wakuburiye ikawa ntuyibuka uko yatangiye. Uko yatangiye ngo kwakira indonke ngo adatangaza inkuru, siko byitwaga. Tugitanya ntitwahitaga tuvuga ngo ibi ntago byaba icyaha, kuko ntago utegetswe gutangaza inkuru zose. Ariko muri ribu nuko byari byanditse. Yataye muri yombi kwakira amafaranga ngo adatangaza inkuru. Nuvuga ngo izo tutatangaje zose, kuba tutavuga kuri Kongo ubwo twakabaye natwe tubibazwa, kuba tutavuga kuri Maduro na Venezuela na Amerika twakabaye tubibazwa, kuba tutavuga kuri Ukraine. So nuvuga ngo umuntu ahitamo ibyo atangaza n'ibyo adatangaza. Ntago rero wabiburanisha umuntu ngo kujya utatangaje ibi. Ntago utegetswe gutangaza byose.
bitewe n'umurongo wihaye. So nguko rero uko bigenda, dosiye igenda yevuriwa kuva mu bugenzacyaha, mu bushinjacyaha, mu rukiko, ntabwo ihora ari imwe. Ari nacyo gituma abantu n'aya minsi 30 umushinjacyaha uko agenda asoma dosiye, rimwe na rimwe no mu bimenyetso bindi abona na ntuza n'abatangabuhamya, ashobora kubona mu tundi tuntu tumufasha kuba yaburana agatsinda, kuko nta mushinjacyaha wishimira kuburana urubanza rukamutsinda. So rero ngayo nguko nibyo abantu bagomba kwitega, niko tubayeho surrounding. Iyo mvuze gutya ntabwo ari ukuvuga ngo ni ukubyibuha cyangwa iki, oya. Iruhande rwawe hari bande, hari ibiki, inyuma ho waciye hari iki, imbere aho ugana hari iki, iburyo n'ibumoso, hasi no hejuru, iyo ibintu bigukikije uvuze ibintu byo gukikiza, ariko ntago surrounding, ntago mbihamije. Bashyizemo akongereza kugira ngo atagira ababyita ukundi, na traduction. Ngero mu gukikiza ndabishyira mu kinyarwanda ntaye. Kuri uyu mugabo witwa wa wundi wari hakurya, umwe wari kuburana uyu munsi, Bahame, Gitagata, yarakikijwe n'umuntu ngo hari umugore ukunda gukikiza abantu baho ngaho. Akareka tubifata tugira ukwabyo. Urumva ubu ngubu narimo nitegura, twakoraga nihuta nshaka kujya kuri arete i Bugesera ku rukiko nyine. Donc urundi urubanza rwa Bahame rwagomba kuba saa 7. Deja ubu rwakabaye rutangiye, ariko twaje kubona amakuru yuko rwasubitswe. Hanyuma impamvu zo kusubikwa kwarwo rero niho bihurira n'ibya jihadi, ndabivuga nigengesereye. Iyo utarambuka amazi, wirinda gutunga agatoki ingona. Urumva mu mpamvu zo kurusubika byatangiye bikekwa bihwihwiswa ko ngo abashinjacyaha bashobora kuba bagiye mu mahugurwa. Atari byose ntabyo nzi, ngenda atera imetero. Impamvu mubwiye ko bijya gusa n'ibya jihadi cyagiye bimura isomwa, niho icyo gihe babanje kuvuga ngo ukira umucamanza ngo yagize ate, cyangwa umwanditsi ngo yagize ate, ashobora kuba mba yari yagiye kureba umwana, yari yarwaje umwana nimba terebe yashyize muri sisi. Inzego tubivanze nta kibazo. Icyo bishatse kuvuga rwaba urubanza nyirizina byabisomwa, iyo ryimutse mu kanya gatoya byakabaye bitangirwa impamvu kandi ifatika. So uvuze ngo urubanza bikagera uyu munsi kuri 5 zarageze utaramenya ko abashinjacyaha bazajya mu mahugurwa. Ubu urwego rw'ubushinjacyaha rwo mu Rwanda rupanga amahugurwa habura umunsi umwe. Tuzi ukuntu muri leta bapanga hakiri kare. Igikorwa cyo muri leta cyo mu rwego n'izindi nzego z'abikorera hari naho kimenyekana mbere y'ukwezi, cyane cyane ko planification ikorwa annuellement. Hashobora kuba impamvu zituma igikorwa kimuka, ariko nta gikorwa cyakwimuka ngo gisubukurwe habura umunsi umwe. So mu kubiteramo imetero ntabwo navuga ko iyimurwa ry'urubanza rwa Bahame Hassan ntabwo ari bibi, kuri haba ku butabera, haba no kuri ukekwaho icyaha, kubera ko iperereza kuri biriya bintu Bahame Hassan akekwaho ni rigari, rigomba gukorwa minutieusement uhereye kuri kwa gukikizwa waruvuze. Impamvu ntashatse guhera kuri ibyo n'ukuri ya mugore witwa kwa mukikije, nubwo twakunze no kubisobanura ko n'Abahame yagiye yazi kuri ya mugore ahari kandi atari mwiza ku mutima, kuko yari afite gihamya ko umudirecteur wa mbere w'Igitagata yari mubyara uriya mugore aramusopanyiriza birangira agiye. Hanyuma umugore yinjoyinga kuyobora ikigo imyaka ingana kuriya nka intérimaire. Hanyuma hagati guhera muri za 2022 hatangira kubaho utuntu two kubeshyera Shehe Bahame.
habamo n'abandi bakozi batavugaga rumwe n'uwo mudamu, harimo umushoferi, harimo ushinzwe abaganga, ushinzwe abakozi, no kutavuga rumwe cyane cyane mu micungire y'umusaruro w'ikigo, kuko bafite ubworozi, bafite ubuhinzi n'ibindi bikorwa abanyeshuri abarimo baba bakora, utamenya ngo bigenda bite, niba bejeje inyanya matona ngahe, bigenda bite, wenda amata yo birashoboka hari abayahabwa, amata abakeneye inyunganiramirire, afite wenda ibimenyetso by'imirire mibi bagahabwa amata, abandi bakaba bayahabwa mu cyayi cyangwa mu gikoma. Ariko impamvu uvuga ngo iperereza ni rigari, birasaba kwinjira mu kigo cyose kiriya cyitwa NRS, ntiturebe Gitagata gusa, kuko hari aho bicomekera ugasanga ni ikigo cyose, kuko hari biba byaragiye bimenyekana, ari bahame akarangara ntabifate nk'ikintu kiremereye, abyumva nk'ubu iyo aza kuba biriya byo muri 2022 bamugerekaho gutera inda, kandi hari umwana ushaka kuzatira inkari, muri commentaire barambwiye ngo iyo bibaye ngo gupima, yari gupima inda bisabwe n'ubutabera, ngira ngo ntago bapima inkari gusa, ngo bapima n'amaraso, so bivuga kuri mugambi n'ubundi bari gupfa. Ariko bigitangira icyo gihe bamakabona ko icyo kintu gihari, yashobora gusaba pension anticipée, akaba arya kuye kugeza imyaka yuzuye, kuko ntago ari myinshi, cyangwa se agatanga ikirego. Ariko yanze gutanga ikirego, kujya kuburana ibintu nk'ibyo n'ubundi izina ryawe riba rihangirikira, nuko yabitekereje. Ariko ako kambere karashobokaga, akemera umushahara akawuhomba, akajya gutegereza pension. Hanyuma rero uko kuba biri bigari, kuba urubanza rwakwimurwa, rwasubikwa, nuko iperereza ari rigari. Hari irigomba gukorwa muri Gitagata mu kigo, hari irigomba gukorwa muri Bugesera yose nk'akarere karebereraga kiriya kigo, hari ibigomba gukorwa muri NRS, hari irigomba gukorwa mu bafatanyabikorwa ba kiriya kigo, harimo Minaroke, harimo n'indi ministeri, kuko hari ibivugwa ko n'uriya mugore ashobora kuba yarakoreshejwe n'abantu bashatse gukina diru na bahame yo kunyereza, bahama akabyanga. Urumva iyo umuntu aguterese gukora amanyanga ukabyanga, ubu mwumviye ubusa, umuntu ashobora agatangira kwikeka kuzanabivuga, noneho gutebura. Urabizi gutebura umutego twajyaga tugira kurandura, aha, noneho bagahita bashaka kumurandura, bakaca kuri wa mugore. So kuba rero iperereza ryatinda, ni ukugira ngo nicyo wenda kibe cyagerwaho. Gitagata wenda yo biroroshye kuyineka, kuyishakamo amakuru, na Nyamata na Bugesera, ariko ikigo cyose NRS birasaba kureba abantu bakoze Gitagata bagahabwa amamitation ashingiye ku kuba baranze kujya mu mugambi utari mwiza wuriya mudamu kontre bahame. Abo bagomba kubazwa. Niba hari uwagiye Nyamagabe bakamubaza, wavanywe niki cyakuvanye Gitagata? Niba hari uwagiye Iwawa bakamubaza, kuko Gitagata iri hafi ya Kigali mu bigo bya NRS. Gitagata niyo iri VIP, si byose uri hafi ya Kigali, ntabwo ari nk'Iwawa mu Kirwa, ntabwo ari nka Nyamagabe. Ariko kuki abantu bahunga hariya hafi bakagenda? Mu iperereza bagomba kubazwa abo bantu. Abo ni bamwe. Abandi abana abagororerwamo hariya baba baragiye barekurwa cyangwa bagatinzwamo mu kigo igihe akamaramo nk'imyaka 2 cyangwa 3, kandi wenda umwaka umwe wari uhagije. Bamwe bakatinzwamo kubera ko nabo hari imigambi itari myiza banze kugiramo uruhare,
iva kuri uriya mudamu contre Bahame. Ubyumva? Iryo perereza ari rigari baryihusemo ushobora gusanga hari urenganye. Niyo mpamvu nuvuga ngo rigomba kubanza rigakomeza rikimbika. Iby'amahugurwa simbihamye. Ariko nanone nta mushinjacyaha uhubukira dosiye. Cyane cyane dosiye ivugwamo umuntu shehe, iyo ni isura y'idini ya Kisilamu, wabaye meya, iyo ni isura y'imiyoborere ya governance mu gihugu. Urubanza rw'umuntu nk'uwo ntabwo ari urwo gukinirwaho, si urwo kwihutirwa. Ahantu hose hashobora kuva amakuru bagomba kubanza bakayashaka. So iyi minsi rero ni mikeya. Birababaje kuba nyine kuba shehe afunzwe ari mu maboko ataraye. Ubundi iyo ufunzwe bagatinza iburanisha uba uri guhomba, ariko nanone kwihutisha iburanisha hari amakuru ataza bishobora kukuviramo ibitari byiza kurusha uko waguma muri kasho. Iperereza rigakorwa neza. Abantu bari mu iperereza kuri kesi ya Bahame Hassan mu buzima bwe muri NRS na Gitagata by'umwihariko, abantu bari muri iryo perereza barebe abigeze kuba muri kiriya kigo ku gihe cya Bahame, babagororwa, abagororerwagamo batashye, barebe abarimo imbere, barebe abahabaye nk'abakozi batagihari, barebe abagihari nk'abakozi. Ubyumva? Barebe no mu bafatanyabikorwa. Ibyo byose bagomba kubireba. Nuriya mudamu wanamubaze rega wasanga nubwo wenda nibyo turi kuvuga harimo wenda ibyo adafite mu ruhare, kuko hari n'abavuga kuri ya mugore nawe yaba afite abamuri inyuma. Bigomba kugeraho hose. Abantu bashinzwe iperereza kuri iyi kesi ni bitonde, bagende gake. Uru rubanza ni imaje ngari, ni imaje ngari. Bahame niwe kubwe navuga ngo umuntu ni mugari. Bahame ni mugari ku mateka ye, ku mikorere ye, ku myemerere ye, ku migirire ye, kuko ni umuntu bavuga ko aba muri Esige Igisenyi, École secondaire islamique do Gisenyi, ngo hari abana yarihiraga, abandi babura minerva akavuga ati mwiyigire nta kibazo, akabishyurira. Bikongera ikavugwa ko ari Igitagata muri Mwezi Ramazan ari we abasilamukazi baryaga ku ikofi. Bivuze ngo muri iyo nzira ya Bahame nta hantu hagaragaramo ubugome. Ruswa na biri yakekwaho byo biravugwa kuko hari ruswa yigeze kuburana, sibyo? Yigeze kuyiburana kiri Igisenyi, byushe twabivuze mu kiganiro gushize. Ibijyanye no kuba n'ibyishimisha mubiri hari ibyo bamwe bavuga ariko ntibyigeze bijya hagaragara. Icyaba gisigaye no kumenya ngo no kubaza neza wa wundi ukekwa iryo shimisha, no kongera bakabaza ba bandi ba 2022 kuki bari bagiye kumubeshyera, bari babitewe n'iki, bakajya mu mizi. Kuko urumva ntabwo uyu mutego ushibukanye Bahame si ubwa mbere utezwe. Icyo naba ikitarashimishije ni ukuba atarabibonye ngo akwepe hakiri kare. Abantu bakamugira inama ngo arege ati ndaba nanduje izina, atanga urwaho, abapanga bakomeza gupanga. So rero ni ngombwa kuba rusubitswe, nabwo ni ubutabera. Si uko bitinze, ifoka iperereza rikorwa neza neza neza, ntihagire umuntu n'umwe wirengagizwa muri abo bose mvuze: abakozi, abagenerwa bikorwa, abafatanya bikorwa, abakozi bagiye n'abagihari, n'abaturanyi b'ikigo. Iyo mvuze abaturanyi b'ikigo mvugamo ubuyobozi bw'akarere ka Bugesera, buba bugomba kubureberera kiriya kigo kiri mu karere. Bo babyumvaga bati uruntu rwo muri kiriya kigo rwatangiye rute, bakoze iki kugira ngo tubone ikizima tubwira abanyarwanda, kuko byabaye agahomamunwa.
bikanadufasha kugira amasomo. Ibi bintu Bahame bimuhamye yaba ari amasomo atari meza y'uburyo abayobozi batoranywa. Umuntu wageze aho atoranywa kwanza yari umuyobozi muri iryo shuri rya Esige, ibyo byo ntabwo byari iry'idini, nta kibazo. Akaba yari umuntu ukuriye umusigiti Igisenyi, atoranywa nk'uwaba meya w'akarere ka Rubavu, arakayobora. Nyuma hazamo kariya kabazo ka ruswa y'umudamu w'ihoteli, anagambaniwe n'uwari noteri. Uwo noteri nawe agiye kumushinja, niko muri dosiye bimeze. Arabikira aba umwere, ariko ubumeya arabutakaza. Nkaho ibyo bidahagije, uwamutoranyije ku bumeya abonye ko yamurenganyije, hamwe ati ngwino ujye aho bicomekeye. Nko kuvuga ngo muzibanze biragoye, ngwino muri santrale abadeje muri Minaroke. Nk'impoza amarira yuko yavuye ku bumeya abeshyewe, parce que ikitamuhamye. Ibyo nibyo nk'umubyeyi ubundi urabyumva. Umubyeyi nuko umubyeyi mu rugo, abana bashobora kumena ikirahure bagahera kuri wa wundi badakunda, bakabimuhirikaho. Naho ugakora iperereza ryawe, ukabaza umukozi, ukabaza abaturanyi, ugakora byose, ugasanga wa mwana wamurenganyije. Kandi wenda koko uwo munsi yakoze icyo bamubeshyeye, ibyo wamuraje ubusa, cyangwa se wasohokanye abandi uramusiga, umushyira mu gihano. Wamara kumenya ukuri rero, icyo ukora ni iki? Uramurehabilita kugira ngo atumva ko aba yarenganye, wamurenganyije ukamurehabilita. Kumuzana Minaroke byari ukumurehabilita, kuko yavuye ku bumeya ku cyaha gihimbano, arakiburana akibaho umwere, ariko ntiyasubira ku bumeya, ntiyarangiza manda ye. Surumva atari yarenganye, baramurenganura, bamugira deje muri ministeri, muri Minaroke. Uri kubyumva? Manza yarayoboyemo nka direction ebyiri simbyibuka neza, nyuma aza kujya Gitagata. So kumva rero ibingibi bakekwaho bimuhamye, byaba binahama, byaba bigaragaza isombe mu menyo z'abamugejeje hariya. Oya ikise kandi ndi kuvuga umuntu ashobora kwibeshya ku muntu wese. Wavuze ko umuntu ugari. Oya kwibeshya ku muntu, umuntu ashobora kumushyiraho. Oya si umuntu umwe wabikoze, ari umuntu umwe nabyumva, ariko si umuntu umwe ukora ibyo bintu. Ntabwo ari umuntu umwe ugena abameya, ntabwo ari umuntu umwe ushyira abakozi muri Minaroke, ntabwo ari umuntu umwe uha abakozi ibigo nka Gitagata. Yigwaho n'ikipe ngari. So iyo kipe ngari rero niyo twaba tubonye isombe mu menyo. Ngaho ngera uvuge oya yihe. Ntabwo bikorwa n'umuntu umwe. So bishatse kuvuga ngo iyi kesi igomba kwiganwa ubushishozi, kuko isura ya Bahame irimo amasura abiri: umunyapolitike, umuntu wa Minaroke, n'umusilamu. Ibyo ni nko kuvuga ngo nimba ibyakurikiranwe yarabikoze bikinge. Oya nyine minisiyezoma bivuga iki? Navuze ngo bikora n'ubwitonzi, nta guhubuka. Kubimuhame ari byo, ariko bihamya atari byo. Kandi n'ibindi namuhama tuzavuga ngo kuki abantu bamuzamuraga mu ntera batigeze babona iki kintu ko ateye gutya. Ishimisha muri se warishaka ku myaka 55, warishaka se waryigira mu kigo cy'inzererezi, warabaye meya ukava ku meya ukajya Minaroke, ukabyigira Gitagata. Waravuye Rubavu ukajya Minaroke Kacyiru ukabyigira Gitagata. Ntabwo simvuze ngo abaperereza cyangwa umucamanza bazareba ibyo, ariko bibaye arishimisha mu buriri muhamye, ntabwo yaba yaragize apeti kubagororerwa Gitagata. Ahandi hose yarabaye umwere kumamera,
nk'inyamanza ayinya niko bimeze no ubwo byasaba ko tujya muri siyanse na psychologie ni iyihe ngeso umuntu aba ateye wakwiga ingeso ku myaka 55 kandi none akayigira kuba adashinga yaraciye mu ibaze me abantu abashinzwe ibaze deje wo muri Minaroka abantu abashinzwe bakubiye nk'inshuri 100 kuba Gitagata none iya peti yagiriye Gitagata ahandi atarayigiraga Gitagata so ntago bisanzwe ubwo bazadufasha ababyize abatubwiri uburyo umuntu ashobora kwiga ingeso ku myaka 55 sibyo yego kandi noneho akayigira ku bari hasi cyane pa raporo yaho yanyuze sibyo byagorana hari akantu wigeze kumbwira ariko ubonye ukuntu mbivuze ngenda gake kugira ngo agire icyo ngonga ayinya dagonga inkuta bihubukemo se maze baguhubanura ayinya dagonga inkuta ariko ubwo tuba tujya inama bagende gake baperereze byose bamenye icyaba kibyihisha inyuma kuko urubanza rwe ni image ya governance nyuma y'ibyo byose itegeko ryisanzure rikore akazi karyo ntako rikoreshwa n'abantu naryo nyine umucamanza ashyire mu gaciro se tu vuga gutyo itegeko se si umucamanza uryerekana ntabwo bibamo mu gaciro appréciation abibamo ahubwo appréciation du juge ku bushishozi bw'umucamanza voilà nyine umucamanza azashishoza icyo tuvuze ni image nta kwemfiriwansa itegeko akazi karyo ku bushishozi ntabwo itegeko ntabwo ryikoresha umucamanza azashishoza aha barugiye kubaza iki kumbwira uburyo abagabo n'abagore bose barafungwa ariko abagabo barafungwa cyane pe gute ubuse kuva twatangira ugeze umva umugore ufunze muri ibyo abagabo se abagabo barafungwa niyo mpamvu igihugu kigira abagore benshi n'abagabo bakeya abagabo babaho muri aventure yo gukora cyane gukoresha imbaraga nyinshi no kwishora mu biri byinshi ari byo bituma bagwa mu byaha bashakisha ibisanzwe ariko none se ubu Maduro si umugabo neza abaperezida ku isi b'abagore uzi ni bangahe barenga 2 se barenga 2 se ni bake ibyo ni c'est nature humaine ni Imana uko yabiremye nitugujya ku kiganiro cy'umuryango harakantu nigeze kuguha Antoine Rutayisire avuga ngo urugo rugirwa umugabo uyobora n'umugore wumvira uko rero kuba umuyobozi uri umugabo uko Imana yabigeri bituma nyine uhora imbere ukazabaho n'icyuya cyawe umugore ashatse yakwicarira nese yagwa mu cyaha gute atakoze abantu rero bugira ngo se mu buringanire n'ubwo ejo nabonye bari gusobanura ko abantu bumvise nabo buringanire ubu ngubu mu buringanire nta muyobozi mu rugo abantu barangana yaburetse se nyine buretse uzabivugire ahandi oya buretse gatoya ntukihute iyo twigisha tugenda gake ariko ntabwo uburinganire bwumviswe nabi bwigishijwe nabi urashaka kuvuga ko abanyarwanda bumva nabi oya ababigisha nibo bigisha nabi ntabwo bigishije buri muntu bamwereka uruhare rwe kugira ngo habeho ubwuzuzanye abigisha dabora abigisha ubundi bo ni bande bo babayeho bate barabyigisha by'akazi cyangwa barabyigisha nk'ibyo bemera uri kumva ngoya ndabaza abadukurikiye barabyigisha nk'akazi barabishyiramo ubukana byumva barabifata nk'aho ari ubwigaranzure babifata nk'aho ari byumvikanye nk'aho ari ugukandamiza umugabo ni akazi kabo barengera kugira ngo bigisha ku kazi gakomeze ngewe nshobora kugira mije prof mbabarire n'inkenera nzayifasha araho twigeze kujya mu kiganiro nuko narababaye shahu icyo gihe ikiganiro cyarapfuye
ikiganiro nari nakoranye n'umudamu tuvuye mu nama ya Mije Prof. So bambabarire icyo mbona nuko icyakabaye uburiganire cyabaye nko gukuza ubugare ku bagore, kubarira kw'ingare. So rero bagomba guhindura methodology yo kubyigisha, kandi bakamenya ngo uyu byigisha we ni muntu ki. Kandi kamubwira sindi mukuru, ariko societe irimo umugore w'ingare igoye kurenza, nicyo kintu cya mbere kigoye. Societe irimo umugore w'ingare, societe irimo umugabo w'inganzwa, iyo ntishobora gutera imbere. Ibindi nanze kubivuga kuko iby'ubuganzwa, kuko nyiri muto iby'ubugare nibyo. Umugore w'ingare n'umugabo w'inganzwa, iyo societe ntiyatera imbere. Ejo bundi nakoze ikiganiro, ariko abandi bakavuga ko umugabo w'inganzwa ari we wubaka. Abahe bandi abagore njya mbibona babivuga ku mbuga. Kuki se bivugwa n'abagore? Abagabo bavuga iki rero ku mugabo w'inganzwa? Abagore babivuga ku bagabo batari ababo. Nta mugore mu rugo wakwifuza umugabo w'inganzwa ngo niwe wubaka. Buretse genda gakeya, ariko umugore abivuga ko ku mugabo w'inganzwa utaruwe. Mu rugo rw'undi yifuza ko haba umugabo w'inganzwa kuko rutavaho ruri, ntiyamwifuza kumugira. Cyangwa se ugasanga we yarashatse ko umugabo we wari uvuga gutya akaba ari ingare, agashaka kuganza umugabo, urugo rugasenyuka. Ubivuga ugasanga we nta rugo afite, Pascal yashatse kuba ingare, umugabo yanga ubuganzwa. Tuwacane bazimye. Nubikora gutyo reka nkubwire, ejo tuzashaka akanya. Urumva hari ingingo nyamukuru ntavuze ijyanye no kuba ihohoterwa rikorerwa abagabo ryariyongereye, ryarikubye karindwi. Tuzabivuga kwabyo. Ariko ikiganiro ejo bundi nakoze, nabonye feedback ebyiri. Icyo nakoze ku muryango, hari umugabo wampamagaye w'Igisenyi, yanambwiye ko azampa ikiganiro niduhura, ashobora kuza i Kigali cyangwa nkajyayo. We afite iyo bita ngo Uzima Community Center, UCC, ibintu nk'ibyo. Yampamagaye ambwira nyine bira bintu navuze ku ngingo ebyiri za bridal shower cyane cyane. Ambwira ati muri bridal shower iyo ubaze kimwe cya kabiri aba ari abagore batagifite ingo. Kimwe cya kane 50% abagore bafite izasenyutse, 25% ababyariye iwabo, 25% isigaye n'abafite ingo ariko nazo ziri ku manegeka. Kuko bafite ingo nzima. Yanambwiye urugero, ambwira ngo hari umugore uhora ayobora uba MC muri bridal shower, kubera ko afite ikimero cyiza kandi afite ibyiza, ariko nta rugo agira. Akaruzi uri kwigisha umugeni uko zubakwa. Uwo mugabo yampaye urwo rugero. Yararusenye cyangwa atararugeramo? Yararwigeze. Ibi nibyo yararukandagiyemo. Yararwigeze. Yaragiye ageramo ibirenge ahita avana mariruka. Noneho arambwira ati nageze ahantu ndavuga ngo kuki buri gihe uyu nguyu ari we uba MC. None kubera kubemo kenshi n'ufite n'amagambo yandi atyaye. None wamugenda ugiye kuza akinjirana mu rugo, ntago nabwita we, akinjirana mu rugo igitego deja. Yakinnye mbere y'umugabo. Ko umugore yakinnye mbere y'umugabo, yinjiranye mu rugo igitego azigamye. Kubera iki? Bamwigishije kuba ingare. None bya bindi yize akajya atangira kubyapurika ku mugabo, ashaka ko umugabo yaba inganzwa. Umugabo yabyanga, umwagacaha undagaca. Uwo mugabo namuvuga kuko ntabanga arimo, yitwa Cyubahiro James. Navuze ko nzamusura, yambwiye ibindi bintu byinshi akora, ariko kuri bridal shower yabimbwiye. Ambwira kubijyanye na ibintu akora. Icyo nari navuze kwanza ni wari uhari wowe. N'uyu wari uhari. Icyabana bajya mu muhanda kubera ko ababyeyi batandukanye, none buri umwe akanga gufata abana bundi. Iyo bongeye bagashaka. Yampaye urugero rw'abana afite. Couple yarasenyutse, umugabo arashaka, ashatse umugore avuga ngo ibi byana simbishaka. Bagiye kwa nyina, umugabo nawe ati subiza ibyana kwa se. Abana bajya mu muhanda, birangira uwampamagaye uwo James abafashe abarekipe. Bose bombi bafite se na nyina, ariko urumva ibyabaye.
bameze nk'ari imfubyi by the zamarije way nubwo ari kugerageza azahabwa impundu atabarutse ntabwo umwana wabaye muri center ari nk'uwabaye muri foyer sibyo se ari kurererwa mu kigo ntabwo ari kurererwa mu rugo ubundi umwana yagakuriye mu gashyuhe ka se na nyina iyo ni ka imwe y'abana agenda atoragura b'amakesi ameze gutyo nta mfubyi ziba zirimo ni abakomoka muri bene iyo miryango hanyuma ambwira n'indi kese tuzabiganira ambwira kesi y'umudamu ngo wabyaye ufite abana 8 ku bagabo 6 batandukanye ku bagabo 6 batandukanye abana 8 uwo nawe ari muri encadrement yavugaga ko yambwiye kuri telefone hari bimwe ntajibyibuka ariko ambwira ati uyu mugore yarahungabanye ngo kuko muri iyo myaka muri abo bana byaye mu myaka babyayemo amaze kuba mu nzu 400 yakabije nyirango inzu 400 ubwo se byashoboka ayenya buri mugabo babyaranaga aravuga ngo uwishyura inzu agahahira n'abana uwishyura inzu yantegekaga iyo njyamo uhahira abana akantegeka uko ndyama uko ni undi mwana yavukaga hari undi mugore uba ku mihanda w'inzobe ubazamuhanga umeze atyo mama dada ujya umwumva uramuzi we sinzi numvise ngo ni nka 6 ku bagabo batandukanye mwabya mwana w'imfura akamubuza kujya mu bukwe utukana n'umukobwa we ntagiye mu bukwe rira n'ihungabana so uwo mugabo rero w'igisenyi yankadira bameze nka bari ba mama dada kuko nta personality wagira Corona bora abana nabo uko bakuze ntago kugira ngo byarane n'abagabo 6 batandukanye ubwabyo n'ihungabana ubwo ubuzi byuya birenze 6 ibyo by'abagabo 6 batandukanye uza amaranga mutima yabo uzi uko bagufasha kurera abana uzi impuhwe bagirira ku bana uzi ubugome bafite uzi uko mwagiye mutandukana ibyo byose bikakwipakiramo ubwo simbariyemo abarumyeho ntibabyare oya papyu ntihagire ikinjira nono ushobora no kumarana imyaka 5 uje umunsi umwe akaba ari we winjiza ntabwo ari iyo shu ntabwo nyemeye je retire ma parole gutera inda ntibisaba kurambana kuko ushobora no kuharamba wapi urekura ibihuhwe cyangwa ukaharamba wowe uri umunyabwenge udakeneye kuhasiga urubuto sibyo se ukiproteja cyangwa ukajya ubanza ukabaza amatariki ibintu nk'ibyo umugore ashobora no kukureba akabona ntago ari umuntu mwakororokana par exemple akavuga ati ajya kweta byose byo so nuvuga ngo abo bantu kandi mu gihugu turafite benshi nubwo iyi centre iri ku Gisenyi buri karere kakabaye kayifite kuko nta karere kadafite abo bantu Musanze naho babonye centre twarayisuye turi muri statistique nayo y'umugabo nawe wegeranya abakobwa batewe inda bakiri bato akabafasha bakiga imyuga twagiye tubona n'agakreshe k'abana babo naho baryama bakarya nabwo navuye kugira ngo nari kumwe n'abahuswa kimwe niba mfatiye akavideo ariko ntago nagatangaje nabwo navuze nti centre buri karere kakabaye kayifite so ibyo rero uyu munyagisenya akora ni nko kugira icyo aramira ku gusenyuka k'umuryango kwa kundi Kardinali Kambanda yavuze ku Nyundo avuga ngo iyo ababyeyi batandukanye abana baratanyuka urumva uyu mugabo wo ku Gisenyi afata abana abarinda gutanyuka kuko ababyeyi bamaze gutandukana ni nko kubaremarema ariko ntago biba bimeze nkaho ari ababyeyi so urumva rero ni ikibazo gikomereye umuryango nubwo dukomeza tugerageza wenda bizakunda bizagenda bizabira ibibazo byinshi tuzakomeza izindi ngero tuzagenda tuzi iki kiganiro tuzagikora mu buryo bwihariye reka twoye kubarambira cyangwa kubatindira kuri zino ngingo zindi twaganire nazo kandi nziza muri buze gukunda dusore zangaha wakwamamaje se ko naniwe amamaza
arya ni bande nabande reka twashangiye umwaka no Premium Construction Group ni ubuzima bwose ntabwo ari umwaka. Premium Construction Group niyo company yonyine hano mu Rwanda ifite abantu b'abanyamwuga. Twagiyeyo ku Muyumbu na Elize mbere yuko tugera kuri chantier yabo mwereka inzu abantu umuntu yubatse n'amatafari ahiye amajwe arimo isima ariko igikuta cyasamye gutya bitambwira Elize ntiwabonye umuntu wubatse atabajije Premium Construction Group. Iyo mba mari nari kugafotora nka singaragaza inzu y'abandi ngo bitagaragara neza ariko nkabereka igihombo umuntu yagize kubera oya tuzasubirayo Elize afate ifoto y'inzu Premium yubatse afate niyo yiruhande twabikoremo ifoto imwe bitwaye igize ayikora ifoto imwe kugira ngo urebe uwubakiwe dore ya Premium Construction Group imeze itya naga irayi karagize iyo giye twaciyeho iyo imeze itya kandi zose zarariye amafaranga ayinya zizarya oya iyo ngiye izarya nandi kuko kugira ngo bahasane icyo gikuta cyose bazasenya kubera iki bubatse batabanje kubaza Premium Construction Group. N'abanyamwuga bakugira inama icyo ubutaka bwawe wabukoresha uburyo wakubaka n'ibyo wakubakisha bitewe n'ubutaka bwawe. Barimo abanyamahanga n'abanyarwanda n'abajene bagifite imbaraga kandi bafite ubuhanga n'ubunararibonye. Rero dukorera hano mu Rwanda ariko ahantu hose washaka yuko tugufasha kubaka twagufasha. Hari i Rusizi turahari ariko n'abari i Kigali mushobora kutubona hano i Remera imbere ya REB kuri nipoto harya na antene umunara tubona icyapa cyanditseho Premium Construction Group ukaza ukadusobanuza tukagufasha. Nimero ni 07 88 88 42 cyangwa se 07 ubundi wowe ugomba kuva 0784 ntabwo mperuka ariko nta n'ikintu kiri ariko nta kintu cyamamutsa byarasibamye neza ihagane Tom arakumva kandi ntabwo nijye bazahirize iwagendanye na Tom ayinya Elize ko yizo byango ntacyo yabonye ayinya izindi nimero ni 07 ni 0 zivuga wenda 0785598046. Aha nibyo ngibyo rero muduhamagare muze tubafashe kugira ngo mutazicuza ko mwangije amafaranga yanyu. Amafaranga aravuna kubaka biravuna iyo wubatse nabi agahinda kabyo ni ikintu ugiye kuzaba mu buzima bwawe bwose baze ro kuba mu nzu utishimiye nikosa rikomeye ubukoze by'ubuzima. Iminsi mikuru abantu benshi bararyohewe kwa Sostene La Vista Kigali hariya rwose mu kizunguruko urenze kwa Nayinzira abantu benshi niho bakunze kuryohereza. Byose byari bihari imipira igisope inama abafite udufete dutoya ama anniversaire yarahabereye ariko no kuruhuka kubera ko bafite ibyumba byiza bifite akabaraza banza ugatamira ukajya mu cyumba ugiye kuruhuka cyangwa se hari n'ikindi gifite salon nini ntabwo ubanza rwose ubundi nyita ikibuga cy'imyitozo kuko ntabwo mace ikibuga ukoreraho rukare si cyukiriraho ubwo nibyo ntabwo dusobanura mugiye nta usesengura ubwiru ubwo nuko nyine imyitozo na match si byose sari ikipe yitoreza Ishyorongi se hari match ziya zibera yose hari ni hari yitoreza mu Nzove se hari yitoreza malaria se doko ibyumba bya Sostene rero bifite ikibuga cy'imyitozo n'icy'umukino nyirizina aho ni hazima rero muduhamagare kuri 078 5 40 80 40. Nibyo ngibyo rero mureke tubashimire cyane. Cya kibanza nacyo barimo barakibyiganira yego bamaze kumpamagara ariko tuzare kiri igahanga tuzareba utanga menshi uzazana menshi kandi wa mbere uzazana menshi kandi imbere. Nibyo ngibyo mureke tuzasubira mu biganiro byacu byo butaha. Asante sana.